y'agakiza. Natinze kugusubiza ngo mbaze Mwuka Wera, ihangane unyegere, ufitiye ubutumwa bwiza bwuzuye ibyiringiro bizima. Nabwiwe ngo komeza ubwenge nyakuri no kwitonda iminsi yose, kuko bizaramisha ubugingo bwawe neza. Zirikana imirimo Yesu yakoze i Goligota, urupfu n'ibyago niwe ubitsinda, niwe ubitsinda. Ibanga byuzuye ibyiringiro bizima mu mutima wanjye. Satani yarafite urwandiko mu ntoki rundega, maze ndizwa n'uko ibyaha yandegaga byose byari ukuri. Nshakisha umwavoka wo kunyunganira ndamubura. Yesu wari wiyicariye ku ntebe y'imbabazi arantabara, ashikuza Satani rwa rwandiko rw'ibirego, ararushwanyaguza nyambika ikanzu yererana, akiraho ikimenyetso mu ijuru. Bararirimba banejejwe nuko nyijijwe. Nabwiwe ngo komeza ubwenge nyakuri no kwitonda iminsi yose, kuko bizaramisha ubugingo bwawe neza. Zirikana imirimo Yesu yakoze i Goligota, urupfu n'ibyago niwe ubitsinda, niwe ubitsinda. Iyi ni indunduro y'ijambo y'ibyahanuwe, nubwo umubiri wanjye unaniwe. Ndabona Yesu ateze amaboko, nahisemo kwiringira ijambo ryiza ry'umusaraba. Nubwo inyanja y'urupfu rw'umubiri indi imbere, simfite ubwoba. Imbere yanjye ndahabona igihugu cy'umunezero uhoraho. Ndabona Pawulo na Dawidi bishimiye kunyakira i Siyoni, abakiri mu mwijima mbakumbuje igihugu mbona imbere yanjye. Abakiri mu mwijima mbakumbuje igihugu mbona imbere yanjye. Abakiri mu mwijima mbakumbuje igihugu mbona imbere